ikaze mu ikinamico murage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembera urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico murage maze ubigireho byinshi byubaka. Banza ukarabe dore amazi. Akova muri ibyo. Nurangiza ujye kuri ibiryo nkuzaniye. Oya ndakaraba reka. Kiravuga kandi subire mu cyerekezo. Reka nyanga reka. Ako nyanga. Hafi sigaho yewe inywa ayo mazi. Ndaza kukuzanira ameza yo kunywa. Anayipfuye. Reka we kwigorana amaze kunywa byarangiye. Ubuse urabona nyiri umuntu wo kwicwa koko n'umuze kweri. Ubuse neza. Wapi umubiri wanjye amaze kubibuye. Ngaho urya vuba rero nigendere. Nanze kuzana isosi rero nabona gutaho no kwirya nta kiri. Kandi nanze kukizana kukitaza gukoma ku isahani bikavuga bakadufata. Ako nawe ntiworoshye. Gusa ndagushimira nyine ukuntu ukomeje kunyitaho mu gihe abandi barimo iranya na imwe ngo ni cyuma bantereranye. Oya nta kibazo. Barakoze pe. Erega nanjye ndabizi ko ndimo gushyira ubuzima bwanjye mu kaga. Ariko nta kibazo nyine ngomba kubikora byo kwitanga nagira neza. Ese ubundi Davi? Ndakumva. Kugeza ubu ngubu nta muntu uzi kundi Nyarwaya. Yewe kugeza ubu ntabyo nzi. Byaba byaramenyekanye gute se? Kereka ari Cyuma wabivuze. Kuko mbona ariwe ugira amagambo inaha. Cyuma nanjye sinjya mushira amakenga. Mbona agira umunwa. Gusa nyine mfite ubwabwa ya besi. Reka aho umuntu ntacyo uzaba. Ubuse yamenya gute ku mbana? Wowe gusa nyine ujya wibwiriza mu cyakare nyine wijijije. Maze ucana uvane bakagasambi. Ubundi ukagarure nimugoroba. Ariko uravuga utyo kubera kutazi ukuntu tumeranye ngewe na ya besi. Bimeze bite? Nibeshya akabimenya. Ndakubwiza ukuri ahita ntema. Akaragenda. Ni ukuri muri iyi minsi arimo kunyiyenzaho ngo kugira ngo afatire mu makosa ahita anyirukana zana undi mugore. Akata? Ubwo se yakwirukana akabona undi mugore mwiza w'ikizuba zuba nkawe hehe koko? Mbabare. Mureka zanjye ubwo ngo nigufa zana urimira bunguri. Umva ye. Abagabo se simbona muri ndashima. Ariko nge sindimo. None se kivuga. Ubundi urumva nuva hano uzerekeza he? Reka nkubwize ukuri. Nge naho nzi pe. Niyo mpamvu nyine ndi mu maboko yawe rwose. Umbabare ntunde kure nagwa Davi. Ese Davi. Ndakumva. Ya besi. Burajya kugerera ku ngingo ukumva uranyuzwe nyabu. Cyangwa ni bimwe byo kujandajanda. Oya nawe witangira kurengera kivu. Oya utangiye kurengera pe. Banza umara urwuriho. Iby'abashakanye ntabwo bikureba. Bwira ariko. Iki se? Rega nubwo ndi mu bibazo rwose. Ntugire ngo imashini yanjye yo ntikora. Ntukuri ku Imana da. Ibyo rero birakureba. Ahubwo niba ari ibyo utangiye mbiswa nigendere. Oya ariko nawe wita uturakara. Gusa nyine urabizi ko iyo umuntu ahaze mu nda. Ahandi wakomeza ariko kukugabuza. Sigaho kivu. Ariko Davi. Wifata dore mu kusiga ibiryo. Ariko nta kibazo. Kandi urananuka mu kanwa. Ariko mana. Basi niba wumva nukano no mu kanwa ureke nyine ngire hepfo. Ako tabara Davi nashize pe. Sha wari utumye nseka cyakoze. Wari utumye kubita igitwenge kandi twihishe. Ese ubwo ibyo uvuga urakomeje kivu. Nyamba ni ukuri. Urumva ushaka kuryamana nanjye Davi isa utyo. Byase hoya nyine. Ariko rubanda murasuzugura. Ariko nako. Nako banza ari njye wisuzuguza koko. Banza ari njye utiyubaha. Ngatuma n'abantu banca amazi. Davi. Wowe koko. Davi ya. Iki se? Wagerageje ukanyumva koko. Oya ntabyo nkumvamo. Ariko uzi ko iyo umuntu agize utubazo two gutekereza cyane akabura umuntu rwose umurwano ubwonko buhita bugira buhagarara. Ariko nyaranje bwateka. Nkwaranje iki se? Ahubwo reka ngukurira inzira ku murimo. Ubi byo gushurashura nabishyize ku ruhande. Urumva? Koko aho byangejeje n'injye uhazi. Mbabarira rero. Davi. Wareka twe kubigira ibintu birebire ubundi tugire gutya Davi. Akureka tugire kugira. Asubaje bari cyo gukomeza ibintu. Ndikora kivu. Ndikora. Wagize. Kandi nge ngiye kuvuza induru. Ariko se wibye. Kamera kamera da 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 vuba hayi. Ya gabesi we. Ubayiki? Ubayiki? Rwarugo rumaze iminsi munsi y'urugo rumoka nijoro. Rurankanze we. Sina hasone. Awi yabana. Yesu ubwo ngubwo abagore n'ubwoba koko muzageza. Wimbwa ni gukanga gutya kako? Eh baba we. Sewe. Sikona ringize ngo ni ikindi kibazo gize. Wimbwa ni iki? Ariko uzikuntu ntinyimbwa. Awi. Nubu ndumva umutima utarasubira mu nda. Ese ubundi wakoraga iki hano mu gikari muri iri joro? Niko Davi. Ubwo nta muntu mwari kumwe mwari mwihereranya hangaha. Cyangwa ni rugo warugarutse guhunaho na hangaha rurumba dore ko iyo nyihoramo. Wari uri kumwe nande? Alikus, kuna nako mbona abanyamuryango uyu munsi babukereye ari benshi, ubu turabakorera bose. Oya ntabwo ari benshi cyane. Abase twatatu tutabahaye ibisubizo kugira ngo bagomba kugira ibyo bakosora barebe bikosoye. Ikibazo hari n'abatazi kuzuza impapuro zisaba inguzanyo. Kwanze kwitabira ibiganiro bibi byose twabahaye.
kutwabaye ibiganiro bibere ku buryo bazajya babasanguzanya. Ariko reka nkubwire gasore, uri umuhanga cyane kandi waradufashije guca akajagari muri ibi bintu by'inguzanyo. Urakoze mudugudu. Ariko se ubundi mbere ku gihe cya papiers nakagendamo nk'ayo mwatangiye inguzanyo umuti? Reka byari ibintu bidasobanutse. Mbese bikorwa ntacyo bishingiyeho. Uzi ko nkakagimba hari yajyaga yemerera abantu ari mu kabari. Niyo mpamvu kwa Bamenaye yemeza igimeze nk'iyabwiye rwose iri mu gihombo neza neza, kuko inguzanyo nyinshi nasanze nta ngwate zagiye zihara zitangwa. Ni ibyo twiberagamo umwaka ugashira undi ugataha. Ubu se ntitwakwakira umuntu wa mbere? Reka mbwire umuntu wa mbere yinjire. Uwa mbere niyinjire. Niyinjire rwose nta kibazo. Ariko na Nyiranziza bite byanyu ko mwinjirira rimwe? Uyu mugore namutanze aha, bityo rero nareka mubanze munkorere. Ariko urumva se ibyo ukaza ari byo? Oya niyibwirize asubire inyuma tubanze dufashe Nyiranziza, ubundi nawe turamukurikizaho nyuma. Ariko se mbatwaye iki ko rimwe muba mushaka gushyushya ubwonko bw'abantu koko? Nta kibazo, ni mumureke agume hano muradufashiriza hamwe. Okay, mureke duhere kuri Marigo, ndabona na dosiye iri hafi. Marigo, dosiye yawe irimo ikibazo, bityo biragusaba kubanza kugikemura. Ikihe kibazo se kandi ko nayujuje nitonze rwose kandi neza? Dosiye yawe ifite ikibazo kuko nta byangombwa by'ingwate watanze. Bityo rero ugomba kubanza kubishaka ubundi ukazagaruka. Ariko se koko mudugu, ubu koko uzajya ntagatanga aho ngiye hose koko? Ubuntu uzanyimurira muyihemurira koko? Ese mbigenze gute? Marigo, ntabwo ari mudugudu kwimyuzanya, ahubwo kutabasha kuzuza neza ibisabwa nibyo bitumye utabasha kuyibona. Ariko nta nubwo bigoye Marigo, kuko niba iyo ngwate ihari yuzuza n'icyangombwa cyayo, ubundi dosiye yawe yuzuye. Ibiyeme nawe urabuzwa se n'iki kuvuga ko bagiye kuyigura? Marigo, usabwe guceceka cyangwa ugasohoka kugira ngo akazi gakomeze. Marigo, urakoze. Nyeze rero tubanje kugushimira uburyo witwaye mu kwishyura umwenda wawe w'ubusigi. Murakoze cyane. Wabyitwayemo neza rwose gitore. Kuri mwarakoze. Nyiranzi, karame. Ubu tuguhaye akazi ko kugira inama abatishyura neza ndetse no kujya ukurikirana abambuye koperative, ntiwagakora? Akazi nagakora, ariko icyo nshyize imbere ya byose ni uko mwami inguzanyo ntigure inka y'inzungu. Kuri iyi dosiye yawe isaba inguzanyo yo kugura inka y'inzungu, ndabona ibyangombwa byose byuzuye neza. Bityo rero inguzanyo urayemerewe. Mana we, Mana ishobora byose, urakoze. Mfate niko, ubwo simbabonye ntabwo mbiboneye. Kuduhagarara hejuru Marigo, kuduhagarara hejuru. Birakubabaje nyine ko mbahagaze hejuru. Ariko niko, ibi ntabwo nabyihanganira. Ubu buraya muri ko wa Bami, ariko bagenzi banjye, we bagenzi banjye yekoye ba mukarwa bakita we. Niko, ntaho bizabageza muri Murera. Data we, ikindi kandi nubwo mwanya nga munziza ngo ndashaje, ariko mumenye ko bushaje bwari ubwato di. Murumva, abahambutse barambutse. Tuzatwereka uko tugufasha. Mufashe iki? Ntabwo natuza yewe disiwe, yewe mugabo wigasake umva mubwire, ntabwo natuza. Uranyumva neza? Ahubwo ngiye guhaguruka mpagarare mpangane n'ibintu byo kurenganya abantu mwazanya. Urumva neza? Ikindi kandi mumenye ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari abantu nzashyira hagaragara, ndabibabwiye. Marigo, wakumvise inama z'itsinda ritanga inguzanyo koko? Ariko itsinda rishya, itsinda nyabaki, itsinda rije rite, itsinda impyisi. Urumva, ntimugashake kuntesha igihe gusa, kuko ubwanyu nimushaka kumpa amafaranga nabamenye, ubwo tuzarebana mwirirwe. Umva Kofi. Ndakumva Databuja. Ibyo ngiye kukubwira ubyumve neza. Guteze yombi. Ntabwo ari akazi k'igihe kirekire. Ni nk'ikirakura bukora muri iyi minsi, cyane cyane wita kuri hoteli no mu nkengero zayo. Urumva neza? Ni ukuri ntabwo nabona ko mbashimira Databuja. Muri byose kuri njyewe mbabuze gato, ni ukuri ko Imana nagwa. Mwambaye hafi kuva nkiva mu cyaro, nimwe mwanyakira inaha murabizi. Mwagize gutya munyubakira urugo, rwose muramfasha ndarongora. Nyine nubwo urugo rwanjye rwajemo ikidobya, imbwa nyine birara bikarwinjira, ariko ntacyo mutari mwakoze nuko. Ibyo byihorere Kofi, ahubwo umva inshingano z'akazi. Urumva? Ni ukugomba kugakora. Umva Kofi, birasaba ko wumva nawe ubirimo neza, ukareka umwanda na bya bintu byawe byo kutagira icyo witaho. Kandi Kofi, intuza n'iby'imikino. Twe turi guhangana na korona, ntuzatinda kubona ko wibeshye nyine. Kandi akazi uzahita ukabura ako kanya. Itegeko rya mbere rero ni isuku. Isuku? Isuku gusa. Ubundi rero uzaba ushinzwe kureba ko abantu bakaraba,
kandi bagakaraba neza amazi n'isabune cyangwa se bagakoresha imiti isukura hanyuma bakambara neza agapfukamunwa kandi igihe cyose Kofi sinzi ibyo genda abona meze nk'uwacanganye kiwe urabona azabishobora basigaho mabuja ariko mabuja waretse kuko uburanya muri sahani ibiryo byari bihiye koko noya soko kwa muri sahani Kofi uhinduke pe reka nkubwire mabuja umunsi umwe gusa muzabona ko mwari mwaratinze ku makazi n'ukuri muzabibona kandi hariya amashyengo yawe umva ikindi rero Kofi ndakumva abantu bagenda bakururana begeranye ibyo nabyo simbishaka abantu bagomba guhana intera kandi hagije aho nabo tuzahangana rwose ndakwijeje kandi zarekora neza ariko se buriya databuja ubundi ntakuntu mwamunguriye n'ifirimbi mukangurira n'inkoni kuko numva ibyo bikoresho bikeneye kandi byazamfasha mu kurwanya mu guhangana n'abantu bica amabwiriza yo guhangana na korona n'ukuri ku mungu mubinguriye ngo inkoni n'ifirimbi ishaka Kofi none se uzaba uri umupolisi umva ngo ubwire icyo uzaba ushinzwe ni ukwibutsa abantu kandi mu kinyabupfura nawe uhutaje ukanagerageza kubasobanurira wumvise nyine ibyo nibyo rwose ndabyumva kandi nzanabikurikiza ariko databuja hari ibintu erega biba byarananiranye nta bya dada bya fumberi biriya bintu byose ntuzi ko ari ibintu byarananiranye subwo urumva we nahangana nabo nabo uzabigisha umva Kofi uwo bizananira kubahiriza amabwiriza uzamusabe yigendere nta muntu uzabikugayira Okay, sawa. Nibyo. Ngaho rero Kofi akira. Aka ni agakoresho gapima umuriro. Ugatunga mu gahanga cyangwa ku musaya ugahita ubona ubushyuhe umuntu afite. Karebe neza. Ubwo se nisanga ashyushye azaba arwaye. Ubwo yaba arwaye korona? Yewe cyo koza wari nkanjye kuri iyo ngingo ya kumope. Umva Kofi. Ntabwo ufite umurengeje igipimo. Reka wenda tuvuge guhera kuri 37 kuzamura. Umuntu wese ufite ibyo bipimo nago bivuga ko barwaye corona hashobora no kuba afite izindi ndwara arwaye ariko rero umuriro ni kimwe mu bimenyetso bya corona none se ubwo nyine nisanga ufite ubwo bizagenda bite ubwo nyine nuzajya utuma yinjira ahubwo uzajya umugira inama yo kujya kwipimisha ku kanya sibyo hanyuma rero nawe witegure mu kanya urajya kwipimisha corona ahubwo akira aya mafaranga hanyuma ujye kwipimisha ariko kandi tugaruka ku kazi urumva ndakumva rwose ndakumva igihe ndumva wajya kumupimisha nkugahisa yajya ntaryiyo ubwo se yabikora akabwo ni ukuri ko Imana yongerera ikizere reka mbabwire njyewe niyemeje gufatanya namwe urugamba rwo kurandura korona hani budembe njyewe Kofi narabyemeje umva papa kwe ntunze ntunze ko ndi umuntu ushyira mu gaciro aya mahirwe mu mpaye babyeyi ni ukuri ko Imana ntabwo nayatera inyoni ndabizeza ko nzafatanya namwe kandi muzabona ko muhaye akazi umukozi nyawe n'ukuri pe umva rero nkubwire uzagikora ku manywa kandi akazi uragatangira none oya kose data mwese mwaretse nkazajya nkora nijoro nyine amanywa nijoro nkakora iminsi yose ko mubizi ko rwose ntanababeshye nukuri reka mbabwire ntanababeshye nta hantu mfite ho kurara nonese ugakora amanywa nijoro nyine nkayikunose oya Kofi ntibishoboka pe uzajya ukora ku manywa ijoro ubwo tuzarishakira undi muntu urikora urumva databuja ubwo rero reka mbabwire nimba mwanze ko njye nzajya nkora iminsi yose amanywa nijoro ubwo misaba kuzajya nikorera ijoro ryonyine murakoze ubwo reka genda ngaho genda kandi witegure uraza gutangira akazi sibyo ariko se kagoye ubu teta azabifata ate ko yasabye akazi tukakamwima tukaba tugahaye umugabo none se karahaye ngo nawe ukamuhe cyangwa se sheri tubasabe bakorane wenda bibe impamvu yo kwiyunga Kofi karame garuka hano dore kandi wambaye nabi agapfukamunwa niko Kofi uwo akazi tujye kuguza agashobora reka tubyihorere niko utambwiye urumva uzahembwa amafaranga angahe naha dusubikiye ikinamico umurage y'uyu munsi yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire ni kuri Radio Rwanda ku wa mbere 2:45 z'umugoroba. Ikinamico umurage mwigezweho n'umuryango Umurage Communication for Development ku bufatanye na Population Media Center UNFPA umushinga wa Achieve uterwa inkunga na USAID Ministeri y'ubuzima ibinyujije muri RBC ku nkunga ya The Global Fund.